Kigali Leaders ni uruganda ruherereye iburasirazuba mu karere ka Bugesera kora inkweto n'ibindi bikoresho bikozwe mu mpu. Kuri ubu abaturage baturiye uru ruganda bakomeje gutabaza inzego zitandukanye nyuma y'uko ngo babangamiye bikomeye n'umunuko uhagaragara biturutse ku mazi asohoka hanze yarwo. Ibi kandi ngo ntabwo bifata igihe runaka kuko ngo amasaha atandukanye usanga umunuko ubamereye nabi. Igitangaje ariko banagaragaza nuko noneho ubasanga no mu ngo zabo kugira ngo urye bikaba ari ingume. Aya masaha nayo saa 9 ariko umunuko nko mu kanya saa 12 umunuko baraba bawurekuye mbese no kujya nago wajya ngo bizamanuke kubera umunuko. Umunuko ubukaze cyane. Kwa nayo ariko umunuko hari igihe bawurekurukaza bikaza ari byinshi niyo waba uri mu nzu umuntu ukawumva ubu ni muke hari igihe biza kujya niyo umugore yaba afite nishobora no guhitira kandi leta irabizi impamvu y'uyu muntu uko hano ntiwarya byibura ngo urye ikintu kikugere ku mutima kuko ubunukirwa isaha n'isaha nta buyobozi namwe tutabwiye ariko banze kugira cyane ibyo bakabikozeho iya tuva mu rwose se umuhumuro wabyo byonyine abaturage bahanga barahungabanye usanga umva ni ikibazo rwose kirekire pe. Ku ruhande rwabo bakomeza basaba ko hagakwiye kugira igikorwa bakareka kubaho banukirwa ndetse ngo byanashoboka bakaba batera imiti yabasha kuba yagabanya uwo munuko cyangwa se ngo uru ruganda rukaba rwakurwaho. Tugabanyiriza uyu munuko wabo unukira abantu cyane keretse wenda bagiye bateramwe imiti cyangwa se wenda bakagwimura ngomba ari cyo byafasha naho umunuko ntujye unabura rwose ukaba ko umushinwa ngo bafite imigabane muri leta ngo ntago twe twagira uburenganzira bwacu mu ruhande hano kujyana handi kure nko mu gishanga hasi amasaha none ubu byaba binukiraho n'amasaha yasangape mvo mu gitondo ikindi nimugoroba nka saa 11 cyangwa saa 9 kajya kunukira abantu. Twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Bugesera kuri iki kibazo ariko ntibyadushobokeye ngo tubabaze iki kibazo cy'aba baturage babo bakomeje kugaragaza izi mpungenge no kubangamirwa n'uru ruganda rukora izi mpu. Ni inkuru ya Remi Ngabo Nziza mu ijwi rya Celestin Ayurusha Maboko BTN TV mu Bugesera.